ini Precision TV muri kumwe na Dezo Steak of course aho ndi kumwe n'umutumirwa ndibuze kubereka mu kanya gatari ku maswaga n'umuntu ufite talent after talent rwose muri buze kukurikirana n'umuntu rwose ubimenyereye arabyumva niko bavuga nge rero ugiye kubageza iki kiganiro kandi wakibateguriye nitwa Dezo Steak of course ndahanga kuri Precision TV umutumirwa wanyu rero ndi kumwe nawe kandi noneho ikigeretseho ndi mu Rwanda i Kigali aho nasuye wa muntu muri Precision Lifetime Show niwe rero mugiye kuganira n'umutumirwa wanyu ukomeye cyane ufite impano igitandukanye rwose ashaka kuimprovinga cyangwa se guteza imbere ni mu kiganiro cyanyu rero kandi muri kumwe nanjye Dezo Steak. Nk'uko rero nabibasezeranije ngo uyu wa mutumirwa mwamubonye kye aranacanye rero kuko mu mureba ameze neza ni araza kwivugana ngiye kumuvuga byari gutuma muvuga nawe ndumva noneho watangira wibwira abana makuru ariko bundi sawa neza nabona uri kuri swaga nyinshi cyane ndumva watangira wibwira abantu bakurikiye Precision TV muri aka kanya noneho bakamenya umuntu tugiye kuganira muri Precision Lifetime Show. Okay, murakoze mu byukuri amazina yanjye banyita Hirwa Oscar Christian niyo mazina niswe n'ababyeyi ndi umunyarwanda pire. Alright, ni ukuvuga ngo Christian Oscar nta kandi kabyiniriro se cyangwa akandi kazina wenda bakunze kukwita ba bagenzi bawe mumenyeranye bandi mwiganye muri interna bo bimeze bite? Okay, murakoze cyane izina ubundi nickname cyangwa se akazina ka kitiriro ni Gapeti. Yes. Ya Gapeti nanjye niryo narinzi. Yes. Gapeti rero urakoze cyane kandi turakwakiriye muri Precision Lifetime Show. Ni byiza wisange ibintu bimeze neza kandi nta kibazo. Ikibazo cya mbere nshaka kukubaza Gapeti uzwiho kugira impano yo kogeza umupira w'amaguru. Yes. Ibi bintu wabitangiye ryari? Ese Gapeti ubundi ni muntu ki ushobora kugira abantu bakurikiye Precision TV nonaha kugira bamenye uri muntu ki wize amashuri angahe ese waje kugira kuri iyo mpano yo kogeza umupira w'amaguru ryari kugira ngo noneho abantu bakumve bagusobanukirwe banakumenye neza? Okay, murakoze cyane mu by'ukuri burya talent ni impano uvukana ariko nawe ukabigiramo uruhare. Narangije amashuri ya secondary 2012 niho narangije amashuri yanjye ya secondaire ariko mu by'ukuri mu kuyarangiza numvaga ko nakomeza mu bintu by'imikino you know nkakomeza gukurikirana ibintu by'imikino especially football ubwo ngenda bikunda nkajya ngenda nsoma ibinyamakuru bigiye bitandukanye byo ku mugabane w'u Burayi Daily Mail za Marsa ni ikinyamakuru cya Real Madrid. Okay. Za Mundo Deportivo you know ni ikinyamakuru cya Barcelone ngenda mbisoma cyane ku buryo ki na za Sky Sports zo mu Bwongereza ku buryo ki nagiye numva byose ugenda byumva byumvisha ya ubwo igihe kiragera ndakomeza ku buryo ki byageze muri 2015 biba ngombwa ko bagenda bantumira ku maradiyo agiye atandukanye mukundenti cyane cyane Flash FM nkayangenda nkomantetinga ku mamatch agiye atandukanye kuri football muri rusange mu Rwanda no muri Afurika no ku mugabane w'u Burayi komeza gutyo impano numva ko nanjye nyifitemo. Ya nibyo koko nanjye Gapeti uretse kuba wenda tunaziranye ndazi yuko ufite iyo mpano rwose nagiye nkumva ku maradiyo nk'uko wari ubivuze wogeza umupira bamwe bakagira ngo umunyamakuru wabigize umwuga w'igihangange. Ariko Gapeti rero niwe turi kumwe uyu mwanya nonaha Gapeti numva noneho abantu tumaze kumenya uri muntu ki nonese Gapeti wowe ubu ngubu urimo urakora iki noneho? Okay, right now muri uyu mwanya nta kintu nimo ndakora gusa sometime haba igihe habaye match zikomeye ku mugabane w'u Burayi hajya kuri Flash FM nkagira comment manza natanga
mbere yuko match zibanza zaba ariko noneho mbere yuko dutangira reka noneho nsabe ko ushaka nko kogeza match wenda nk'iminota itatu cyangwa ibiri cyangwa sumwe kugira abantu bumve niyo talent turi kuvuga right. Yes. Ndumva watangira noneho ukatwumvisha noneho turaza gukomeza mu kiganiro cyacu. Okay, murakoze cyane. Reka mbanze wenda mbogereze ho gato ya kuri match yabaye wenda nk'ijoro rya hise zijya ya Real Madrid versus Atletico Madrid. Ya ubwo rero anga turugeze kuri stade de Sant Calderone kabisa aho ageze muri kimwe cy'akabiri kirangiza aho iyo Madrid yakinye na Atletico Madrid de match ibanza bakinye Santiago Bernabeu aho ikipe ya Real Madrid yarangije ifite ibitego bitatu ku busa, ibitego bitatu byatsinzwe na Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro kabisa gutuka mu gihugu cya Portugal. Ubwo rero ubu ngubu tukaba tugeze Vicent Calderon kwa Atletico Madrid stade iba mu mugi wa Madrid kabisa. Reka turebe rero 11 bagiye kubanza bo ku mpande zombi. Tubanze ku kipe ya Real Madrid yo bita Casablanca cyangwa Los Blancos kabisa aho mwiza babanjemo Keylor Navas kuri kabiri abanzamo bita Danilo gatatu Marcelo mutima defense babanzamo Sergio Ramos afatanyije no bita Rafael Varane mu kibuga hagati harimo Casemiro afatanyije Luka Modric imbere yaho hari hakinawo bita Toni Kroos uruhande rumwe rucaho Isco urundi rucaho Cristiano Ronaldo batakisha Karim Benzema kabisa mu gihe ku ruhande rw'ikipe Atletico Madrid mwiza muhabanjemo Juan Oblak kabiri habanzamo bita Jimenez gatatu hakina uwo bita Philippe Luiz mutima defense hakinamo Diogo Godin afatanyije n'uwo bita Savic mutima defense mo hagati hakinamo bita Gabi uwo afatanya n'uwo bita Saul Niguez uruhande rumwe rukinaho Antoine Griezmann urundi rukinaho umutaramo cyane uwo bita Yannick Ferreira Carrasco kabisa kuva mu gihugu cy'Ububiligi hariya i Bruxelles kabisa batakisha mutaramo cyane kuva mu gihugu cya Espanyo bita Fernando Torres kabisa. Ubwo abatoza ku mpande zombi umutoza Atletico Madrid wo bita Diego Pablo Simeone kuva mu gihugu cya Argentine mu gihe ku ruhande rwa Real Madrid umutoza ariwe bita Zinedine Zidane kabisa. Reka turebe ikipe igiye kubanza umupira ha kabisa. Reka turebe ndabona Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro ariho hagatse kuri baro gonga pass ubize inyuma Casemiro subize inyuma kwa Sergio Ramos gonga pass. Reka turebe ariko Luka Modric amukora ikosa. Reka turebe umusifuzi wasifuye match uwo bita Younes Kakir kuva mu gihugu cya Taki kabisa ariko uyu musifuzi akabazwi ku ruhano mpuzamahanga ariko reka turebe icyemezo ari buze gufata ikarita y'umuhondo ibonetse ku mukinyo bita Gabi kapiteni wa ekipe ya Atletico Madrid wanga pase katore Cristiano Ronaldo wanga pase katore Karim Benzema rimwe n'umwe babiri bata shot hanze gol kiki kabisa. Reka turebe uko match ibuze kurangira kuko Atletico Madrid kuza kwishyura ibitego bitatu mbona biri buze kugora.